Ikaze nanone kuri Kigali Real News ni itangazo ryikubagahu ntibikomeje kugaragara ubona yuko ibintu byaba bigiye kuba bibi ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni update zo muri iri joro ryo kuwa gatanu n'impera za weekend tariki ya 20 z'ukwezi kwa kabiri 2026. Reka twongere tubahe ikaze bakunzi bakadasohoka, aho tugiye kwibanda ku bintu bitandukanye, aho mbere na mbere turibanze tumenye akantu ku kandi k'amadrone ari kubica bigacika mu misozi ya Minembwe. Ni mu gihe kandi turi bunyarukire muri Prenderziz, ibintu byakaze, abarashaka gusenya bikomeye defense za AFC, aho bivugwa ko n'ubundi hari AFC kuri Prenderziz zahashyize ibirindiro bikontorora Prenderziz ndetse n'ubwirinzi bw'ibitero byaturuka ku gihugu cy'u Burundi. Ntago turi bugarukiraho, turi bunyarukire i Masisi. Ikirombe kirarikoze, unyumvire neza uze kumva ubusesenguzi bw'ikirombe cya Rubaya cyaha abanyamerika bakaba batangiye gushora bikomeye ku rwego rwo hejuru mu mirwano ikomeye yo kuba bakwigarurira kiriya kirombe. Ubona yuko bitari buze koroha. Ni mu nkundire rero mu mwanya mutoya n'ubundi muri ijoro mbere yo kuryama, nawe ugiye kujya mu kazi umenye how situation, umenye uko byifashe ku mirongo y'imbere y'urugamba. Mbere na mbere rero kambanze gushimire wewe wahisemo kubana natwe. Ikindi kandi nawe kitwumva bwa mbere, urebe munsi ya video ukore subscribe, nyamuna unasharinge, ntiwibagirwe gukora like. Nababwiye ko ino like ariyo nkunga ikomeye ku rwego rwo hejuru, kuko like duha recommendation kuri Google, natwe tugire aho tugera, tugiye dukora bimwe, ndetse tugire n'abanyamakuru bazajya bakubya kudufatira inkuru. Nimwe mugomba kubigiramo uruhare, nyamuna inkunga yanyu irakenewe bakunzi bacu, kugira ngo natwe tugwaguke kandi tuzamuke. Ndumva ntacyo byabitwaye, urukundo tubakunda namwe ni mu rutugaragarize, kuko habaye hariho urukundo nta n'ikibi cyakongera kugaragara, nta ni izi ntambara zose zibaho zagaragara. Nyamuneka tugire urukundo kandi usabye arahabwa. Reka rero tutabatindiye, n'ubundi ni update ziba zituzanye. Nago nyikita kubihora mu mpapuro, kuko ibi by'impapuro byo nibyo kutubeshya, kuko ikizere nari niteze ni cyo kugabanya icy'agahenge kari bwubahirizwe ku itariki zingahe. Byari ku itariki n'ubundi 18 nibwo agahenge kari boneke, ariko kabaye agaterera nzamba. Niyo mpamvu ntakijyamo mu bya diplomasi cyane, kubwo ndeba ibyo ndebesha amaso, akaba ari byo nizanira tukarebera hamwe. kandi namwe ibitekerezo byanyu biba bikenewe. Ku murongo wa telefone tugiye kwakira Bwana Bizima atubwire uko bimeze, adusobanurire, tujye ku kantu ku kandi, turebe situation uko yifashe, turebe buri kimwe, turebe uko bihagaze, mbere yuko n'ubundi mbabwira itangazo leta y'Kinshasa bamaze gusohora, bisa nkaho twakwita nk'imburo. Ni munyemere rero mu minota mikeya n'ubundi mbere yuko muryama cyangwa mbere yuko ujya mu kazi, twumva uko situation imeze, turebe n'umugambi ukomeye w'iki kirombe, aho igikuba kigiye gucika. Ibintu bikomeje kuba agaterera nzamba ku rwego rwo hejuru, bitewe na leta y'Kinshasa kuba yaragiye itanga imigabane muri biriya bihugu. Ubona yuko bitari buze koroha, AFC ifite akazi katoroshye, ariko birashoboka ko n'ubundi bitari buze kuborohera, ku buryo bitari buze gutuma AFC igira uduce itakaza. Nabo ni ukumenya ubwenge. Ku murongo wa telefone reka twakire Bwana Bizima. Bwana Bizima, wiriwe neza? Mwiriwe neza. Umugoroba mwiza. Yego, namwe kuri twese. Tayari mu mboni zanjye ndi kubona 23 yagambaniwe bidasubirwaho, kandi
ubona yuko ibitero biri kuba bisa nkaho bashaka kubikorera rimwe. Nyamuna byifashe bite? Njyewe ubu igikuba cyacitse, ariko mbwira abadukurikiye ko AFC nayo ishobora kuba yavumbuye umugambi ukomeye karundura w'ihuriro rya FARDC ndetse n'imigambi ikomeye y'ibihugu byo hanze bawufiteho, cyane cyane nk'iki gihugu cy'Abafaransa cyohereje abasirikare bari gutrayininga aba FDLR baraza Kisangani mu kuza kuba bakora ama operation yo kwigarurira bino bice. Bwana Bizima, nyemerera umbwire byibuza dubanze duhihumure mbere yuko twinjiramo neza. AFC kuri frontline ihagaze ite nyamuna Bwana Bizima? Yego, ntabwo ibintu byoroshye. Urabona ko operasiyo zisa naho ziri kubera mu bice byose, yaba muri Sud Kivu ndetse na Nord Kivu. Urumva ko hose hari imirwano iri gutegurwa ku ruhande rwa FARDC. Bigaragare ko ari ikintu gishya, ubona ko yashyizemo imbaraga mu buryo bwo gushaka gusa naho mu migambi yayo ifite ivuga ko ishaka guhashya M23 ku buryo bushoboka mu duce twose yigaruriye kandi imaze igihe igenzura. Ariyo mpamvu nabona ko izi plani z'ibi bitero biri kuba hirya no hino ari umugambi karundura, ubona ko wafashwe na FARDC kugira ngo ibashe gusa naho ica intege uyu mutwe wa M23 ndetse na twirwaneho bafatanyije mu ntambara iri muri Sud Kivu ndetse na Nord Kivu. Maginga ya twirwaneho reka tube tuyiretseho gakeya mbere yuko tujya muri biriya bice n'ubundi birimo ibibazo bikomeye ndetse abantu bakomeje gupfa n'amadrone. Mbere ho gatoya reka tubanze tunyarukire Masisi. Ni inkuru twabahaye yuko n'ubundi Kirombe cya Rubaya ndumva twarabiganiriyeho, ariko ntabwo twe twabigiyemo ndani. Twumvaga ari nk'ibintu bidashoboka twebwe kuko bizwi neza ko utatanga ikintu udafite. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yahaye Ikirombe kiri mu matware ya AFC. Ibi ni ibintu nge numvaga ntari bugarukeho, ntari butindeho, kuko nzi neza yuko utatanga ikintu udafite. Nge nabyise nk'uburyo bwo kwicina mu mvugo wenda z'iki gihe, wenda mu mvugo za kera sinzi uburyo nabivugamo, ariko ni bwa buryo nyine ushobora kutagaba ikintu udafitiye ubushobozi, icyo gihe aba ari nk'ubusazi. Bwana Bizima, biravugwa ko ubona ko imirwano i Masisi iri gusatira hafi no ku Kirombe cya Rubaya. Bwana Bizima, byifashe bite muri iri joro kugira ngo abantu bacu barare bafite update ndetse bajye banamenya uko situation ihagaze? Twababwiye ko tuzajya tubaha amakuru acukumbuye kandi atarimo amakabya nkuru cyangwa atarimo ibintu byo kubeshya. Niyo mpamvu twitwa Kigali Real News. Bwana Bizima, mvira akantu ku kandi umbwira uko situation ihagaze muri ibi bice n'ubundi ubona yuko byakamejeje ama operation akomeye hano i Masisi. Yego, ni imirwano n'ubundi muri iki gice cya Masisi ndetse asatira na Karehe no mu duce twinshi dutandukanye. Ubona ko ari imirwano FARDC irimo, ariko cyane cyane ishyirwamo imbaraga na FDLR cyane, ifite ibirindiro bikomeye muri utu duce. Uduce turi kuvugamo imirwano ni aka gace ka Nzingati, Gasovu, ya Kigano na Rumbishi. Rumbishi yo isa naho iri mu rugabano iri muri Karehe, ariko mu rugabano rwa Karehe na Masisi, kuko ni mu ntera ntoya cyane kuba winjiye muri Masisi uvuye hano Rumbishi. Izi ni ince zigana za Butembo. Aha niho havugwa ibitero bimaze, ndetse uyu munsi ni wa kabiri, kuko n'ejo mu gicamunsi cy'ejo hashize nabwo babaye nk'aho bagabaho ibitero muri utu duce. Intambara nahabyukiye kugeza amagingo aya. Rero utu ni uduce ubona ko FDLR isa naho ifite imbaraga cyane bikomeye, kandi hafite ibirindiro bimaze igihe muri aka gace ka Gatoyi. Iyi santere ya Gatoyi urabizi ko mu minsi itambutse twahoraga tuyivugaho, nayo ijya kumera nk'uko Pfizer yari imeze, ibamo imirwano ya buri munsi. FDLR hafata cyangwa se ikahita ihapfa mu masaha makeya, ndetse nayo 23 byari uko. N'ubu biravuga ko ubu hari kugenzurwa na FDLR ndetse na FARDC mu bitero bagabye kuri uyu munsi mu gitondo ndetse
bivuga ko bitewe n'ingano y'ubwinshi bwabo, kuko bari organize rwose nk'abantu bari bamaze igihe bitegura iki gikorwa, ntabwo habayemo imirwano cyane ikomeye, ko iyo 23 umujyi yawubaye nk'uwurekura mu buryo bwo kwanga ko haba impfu nyinshi z'abaturage, kandi nuko bashobora kuhagira ikibazo gikomeye bitewe na force yari bateye uko yanganaga. Bari umubare mwinshi cyane, yikube inshuro zirenze 3 wari uhari. Rero ni ikintu ubona kiri kwibazwaho cyane cyo muri ibi bitero biri kugenda bituruka muri aya mashyamba yerekeza za Warikare mu duce twinshi, ubona ko biri gusatira n'ubundi kiriya kintu cyahoraga kivugwaho ati gute FARDC yigirana amasezerano na Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gutanga ibirombe bisukurwamo amabuye y'agaciro. Urabona mu birombe byatanzwe, iki kirombe cya Rubaya kirimo, kandi urabizi ko ari ikirombe muri FARDC ndetse muri Afurika ahari no ku isi ku mabuye gicukura y'ubwoko bwayo aricyo gishobora kuba ari icya kabiri gicukura amabuye menshi. Rero urabona ko ariwo umutima bawushyize, ubona ko byanze bikunze izo operasiyo nta kindi zigamije ari uburyo bwo kugira ngo babashe kwigarurira biriya bice bisa naho bihegera, ku buryo nibafata umugambi wo kuhigarurira bitazabagora mu kuba baturuka mu ntera za kure. Rero ni ikintu kisaba imbaraga ku ruhande rwa M23 bikomeye cyane mu buryo bwo kuhadiporoyinga ingabo zifatika, kuko urabona ko aka ni agace dukunze kugirwamo na force nkeya ugereranyije n'izindi nce, bitewe n'uko ari uduce tugira amashyamba menshi. Ni ukuvuga ngo force uyisanga ahantu, ubona defense ya 23 ikunze kuba iri ahantu cyane cyane hatuwe, ubona ko bagiye bahigarura muri cya gihe basaga naho barinda abaturage muri cya gihe cya Wazalendo n'iriya mitwe ya Maimai, ubwo bashaka kwica abaturage muri bya bihe byatambutse. Urabona ko deployment zabo ziriyo ni nkeya mu buryo bushoboka, ku buryo kugira bitabira bitero bya FDL ndetse na FARDC Maimai bari muri biriya bice bigoranye cyane, bitewe n'imibare y'ingabo ku ruhande rwa 23 ari nkeya muri kara gace karimo iyi mirwano, kandi ubona ko isa naho yahagurukiye icyarimwe. Ayo niyo makuru ari muri kara gace ka Masisi. Yes, Bwana Bizima, anyemerera dusubire muri Sud Kivu. Ndumva wenda abakunzi ba Kigali Real News bumvishe uko situation imeze, ariko twizeye neza ko AFC nayo yamaze kuvumbura uno mugambi, nayo igiye kugira icyo ibikoraho ndetse ikongera imbaraga, kuko abasirikare bo twarabonye ko bafite nibagabe, turebe uko situation imeze, turebe ko ibintu byaba sawa. Aya ni amakuru tuba twakuye kuba bari ku mirongo y'imbere y'urugamba, haba kuri AFC ndetse no kuri FARDC, kuko tuba dufite abo duhamagara baba bari Zambani bakaduha amakuru bitatugoye. Rero reka tunyarukire muri Sud Kivu turebe uko bimeze uno mugoroba, byifashe bite. Duha ishusho mu Minembwe, uduha ishusho Ibaraka, uduha ishusho Uvira, uko bitubangura, ariko kuko ano masaha tuba tugira ngo bamwe baryame bamaze kumenya uko ishusho imeze mu bice bigiye bitandukanye, n'abari mu kazi bagakore bari stable bamaze kumenya amakuru y'ibiri kubera hariya. Udeni ishusho kuri Plaine de Ruzizi, ubundi natwe tujye kuruhuka. Bwana Bizima. Yego, reka nse nuhera mu Minembwe. Imirwano ivuga ko iri kumvikana mu masaha atambutse, ndetse n'ubu ngubu muri utu duce twa Mutunda ndetse no ku misozi ya Bicumbi harimo na drone bivuga ko zari zirimo zirasa mu masaha atambutse. Ahangaha rero urabona ko ni intambara isa naho navuga ko imaze iminsi guhera ejo. Urabizi nabwo utu duce byari bimeze nabi cyane ku buryo bushoboka, haza Mikenge. Urabona habaye na drone muri aka gace ejo, urabizi neza ko hashenwe ibintu byinshi kubera izi drone. Rero aka ni agace karimo imirwano na n'ubu ngubu, ubona ko byanze bikunze rwose. Ahangaha kuvuga ngo uyu muntu ari ngo uruhande rumwe ruri kugenzura habi, ni ibintu biri guhindagurika mu gihe gitoya cyane, bitewe n'uburyo iyi mirwano ihagaze. Muri aka kanya
aha za Bicumbi, imirwano guhera mu gitondo kugeza kuri iyi saha ni ukuba yahumvikanaga kandi n'ubu imbunda ziracyumvikana muri icyo gice. Aha za Karingi ni ukuvuga ko byanze bikunze uruhande rwa M23 na Twirwaneho ni abantu barimo basa naho baforota mu buryo kugira ngo babashe kwigarurira ibi bice, kuko hari uduce usanga basa naho bafite batugabanyemo kabiri tutagenzurwa na bose, mbese ubona ko ari cyo kintu basa naho bashaka kutigarurira mu buryo bwo kugira ngo babone ubwirinzi muri kiriya gice, kuko urabona ko intambara guhera ejo hari uduce bari bagiye batakaza bitewe n'imirwano uko yari imeze cyane. nk'aha za Karingi hari kugenzurwa na M23 na za Bidegu, Birarumbiri, Karonge na Rwisankuku, ariko iyi Rwisankuku n'ubundi iracyagaragaramo koalisiyo ko ifiteho igice kimwe, ubona ko ari nayo mpamvu na n'ubu hataraboneka umutekano aka gace kakirimo imirwano kugeza kuri iyi saha. Rero ni ikintu gikomeye cyane, ubona ko FARDC uburyo iri kurwana hariya ntabwo iri kuva ku izima n'iriya mitwe yose bari kumwe ndetse n'izirangabo z'u Burundi. Urabona ko hari pressure cyane kuva mu buyobozi bwayo bwo hejuru bitewe n'ibitero bari gutegura hirya no hino. Urabona ko nk'aha ngaha biba bisa naho birimbanyije biri kuba, haba hari pressure y'uko batarekura. ni abantu bari gusimburana, ubona ko barabiteguye, ingabo zihari ni nyinshi ku buryo bushoboka, ni ingabo zisa naho zijya gucogora muri cya gihe basa naho urugamba rugiye guhagarara, ramforo zigahita ziboneka ku buryo hazamo izindi ngabo bagasa naho urugamba barutangiye gushya. Rero ni akazi gakomeye cyane, ni intambara irimo imbaraga n'ubwenge bwinshi cyane ku ruhande rwa M23 kugira ngo babashe resista izi mbunda za tirari zibarasa, ndetse baba basa naho bagize ubwenge bakoresha mu buryo bwo kwirinda, n'ubundi ugasanga bitabaje drone. Ni ibintu bikomeye cyane rero ku ruhande rwa M23 ubona ko ahangaha rwose bari kurwana inkundura kugira ngo batabasha kugira uduce batakaza guhera uyu munsi w'ejo kugeza kuri iki gitondo. Bashoboye no kugenda hari uduce bagiye bisubiza bari basa n'abavuyemo ku munsi w'ejo. Yes, dukomeze imbaraga uzamukuvira adusoreza n'ubundi muri Prendersis tumenya situation natwe tujya kuruhuka. Bwana Bizima, yego, baraka ikiriyo ubu tuvugana kuri iyi saha ndetse no mu masaha atambutse mu baturage, inkuru bagenda nabo babona ku buryo buba bushoboka bitewe mu goma sirikasiyo z'abasirikare baba bahari batandukanye. Urabona ko bari standby nk'abantu bahawe briefing yo kuba standby rwose ku rwego rwo hejuru, ku buryo ubona ko basa naho nabo biteguye ko bashobora kuraswaho umunota ku wundi, bitewe n'uko bazi ko M23 ndetse na Twirwaneho muri kiriya gice cy'imisozi bamaze iminsi babarasa, ndetse na n'uyu munsi yuko bashobora kubivuna, kuko bazi ko ahantu hari kuva sapoti yaba iy'abasirikare n'ibikoresho. Rero bafite ikikango cy'uko barasa umunota uwo ari wose, kandi ni ibintu bishoboka bijyanye na muvo muri kubona zihari, ndetse n'amakuru ahari yuko uruhande rwa M23 ko bashobora kuba iyo operasiyo bayifite muri gahunda, kuba bayitegura ndetse muri aya masaha y'imbere muri iri joro ry'uyu munsi. Epurene de Rusizi ikivugwayo cyane ku ruhande rwa M23 ni imyiteguro y'ibitero bishobora kugabwa muri kara gace, kandi barabizi neza ko bihari, kuko ni ibintu bafiteho amakuru bijyanye n'imirwano yahabereye ku munsi w'ejo, ndetse ubona ko hari uduce FARDC ndetse n'ingabo z'u Burundi na Wazalendo basizoye ko bagomba kutwigarurira muri iyi minsi 3 iri imbere uhereye ejo. Rero urumva ko ibi bivugwa ko ari narwo rugamba rushobora kuba ruri gutegurwa cyane muri kano gace ko kwigarurira Prendersis mu buryo byahagurukije uriya mugaba w'ingabo za FARDC uri mu ruzinduko mu Burundi. Bivuga ko ari umupango bajemo wo gutegura uru rugamba rw'aha hantu, ariyo mpamvu ubona ko nta mikino ihari ku ruhande rwa M23, yabyiteguye neza. Niyo bibona n'amaso muri kara gace ubona ko byanze bikunze hari ikintu cyiteguwe gikomeye cyane. Utu duce rero bivuga ko hagiye haza n'intasi mu buryo butaziguye, izi za Runingu
Cyagukumba, Sange, Cyankunda. Abaturage bari muri utu duce bagiye bavuga ko FARDC ifitemo abantu baje basa n'abari kuneka amasantere kugira ngo barebe pozisiyo z'ayo 23 ko zihagaze, ndetse ubona ko ari uduce bashaka kwigarurira uvuye aha za Runingu, za Cyagukumba kugenda kuzageza Kamanyura, ngo bashaka kuhafata mu buryo batazarenza iminsi 3 bumva ko ari ibitero bagiye gutegura bya rutura cyane rwose bifite imbaraga, niyo byaba ari ibizakumirwa ariko urumva hagati wambaye. Yes, nyemera rero wenda uze uvuga ku itangazo ryasohowe na leta ya Kinshasa, aho basohoye itangazo bongera kwegeka bikomeye ko RDF ubwo ni na AFC ni itangazo n'ubundi basohoye. Ndagerageza ndigenekereze nyine uko risa nkaho rimeze. Begeka bikomeye ko ku gisirikare cy'u Rwanda ko bakomeje kurwana ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Wenda ntabwo nge mbyinjiramo cyane, ariko kuba byumva ni itangazo n'iryo basohoye n'icyo bavugaga, basaga n'abarekarama aho kujya wenda bavuge ati imirwano turayikomeje, twabigenza gute, ariko kumvishe ko bya bibazo byabo barabona ibyo bakoze bishobora kutazanabahira, uretse ko naje gusanga imiryango mpuzamahanga nayo ari nk'abaringa nta kimariye abantu mu bigenda bigaragara, aho abantu bemerera ikintu nticyubahirizwe, ndetse hagakomezwa kugenda hahonyorwa uburenganzira bw'abaturage nyamwinshi ntibigire icyo bikorwaho. Urabona ko n'ubundi mu gisebo ngira ngo ari uburyo, niyo mpamvu ntacyita ku makuru ya diplomasi, ariko wenda twarivugaho wenda nk'umuntu uri kuri tele ukamino Donido. AFC yavuze ko RDF ishobora kuba iri ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse ino mirwano impamvu ikomeje gukara ari uko igihugu cy'u Rwanda kibifitemo uruhare. Bwana Bizima, wenda wavugaho kuri ibi ku by'iri tangazo ihuriro rya leta ya Kinshasa yatangaje? Ego nta gihe ibi batabivuze yuko M23 urabizi neza ko uriya ni umutwe umaze igihe kandi bazi n'icyo urwanira, ariko nawe bigukange kuba niyo hagira umusirikare warapfa, wenda mfata urugero wa Twirwaneho, urabizi ko Twirwaneho imaze igihe muri kara gace kabo mu ntambara yo kwirwanaho nk'uko bitwa, kandi uzi igihe bimaze igihe kinini cyane, ariko ntabwo byagukanga bafashe umusirikare waho waba bamufata ari muzima cyangwa yakomeretse, nta kindi bahita bavuga, nta itangazamakuru ryose mpuzamahanga bahita babyereka ko umusirikare wafashwe ari uw'u Rwanda. Rero ni ikintu kiba muri politiki ndetse no mu myumvire y'ubuyobozi bwa FARDC kuva kera kose. Ntabwo M23 cyangwa baratwirwaneho bari kumwe muri iriya mirwano bababona nk'aho ari umutwe urwanira kwishyura ukizana n'uburenganzira bwabo muri kiriya gihugu, ahubwo iteka ryose babafashe nk'abanyarwanda. Rero iteka ryose urabizi ni ibintu bisanzwe kuri FARDC, ahantu hose yaba yakandagira ikirenge umudipolomate uwo ari we wese icyo abavuga mu ntambara iri muri Kongo abavuga u Rwanda, nta kindi. Ibitero byagabwe abavuga ko ari abanyarwanda, aho batsinzwe avuga ko impamvu ari uko ari abanyarwanda. Rero ni ibintu bigarukaho kenshi kuri FARDC, ubona ko yanze bikunze iyo ari nk'iturufu babazana kugira ngo bayobye uburari ku bihugu bikomeye byo mu mahanga ndetse n'imiryango mpuzamahanga, yuko impamvu ubona bakora ibi byose ni imirwano ku buryo ihurirwamo n'ibihugu bingana kuriya, ari uko u Rwanda rwateye kiriya gihugu, ariko ntabwo ariko bimeze kandi birengagiza icyo bazi, ntabwo bayoboye M23 cyangwa Twirwaneho icyo ari cyo. Yes, nyemeraho nkushimire ndetse nshimira n'abaduteze amatwi, nkwifuriza kugira ijoro ryiza, uryame uruhuke n'ubundi, ariko nizere ko mu masaha y'igitondo naguhamagaye nsa nk'umuntu ukubuzeho gakeya, ujya wihangana, nta kundi ni umurimo twahamagariwe, natwe ntabwo tuba twaryamye. Uryame kare uruhuke, n'ubundi mu rukerera ndi buguhamagare utubwire uko situwasiyo ihagaze. Bwana Bizima, wifuriza kugira ijoro ryiza. Yego murakoze, namwe ijoro ryiza. Yego namwe bakunzi bakadasukwa ba Kigali Real News, tubifuriza kugubwa neza muri iri joro. Abagiye kuryama tubifuriza kurara neza,
abari mu kazi tubifuriza akazi keza, twihanganisha bikomeye abari muri zone z'intambara ndetse n'abafite ibibazo by'uburwayi tubifuriza kurwara ubukira. Ciao, Imana ikomeze ibane namwe.